Ni nyuma y'uko Minisitiri w'Ubuzima agize icyo atangaza ku ndwara y'ubushita bw'inkende. Ni nyuma gato rero aho ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyatangaje ko indwara y'ubushita bw'inkende bwizwi nka monkeypox cyangwa se mpox yamaze kugera mu Rwanda nyuma yo kugaragara ku bantu babiri. Aha rero nibo bantu yagaragayeho bari bamaze iminsi bakorera ingendo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho icyo cyorezo n'ubundi kimaze iminsi gica ibintu. Ni umugabo umwe n'umugore w'imyaka 33, naho umugabo we akaba yari afite imyaka 34. Umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo muri RBC, Dr. Edson Rwagasore, yabwiye RBA ko ababonetse ari babiri, uwo mugore w'imyaka 33 n'uwo mugabo w'imyaka 34. Rwatangaje ko rwashyizeho ingamba zo guhangana n'ikwirakwira rya virusi y'ubushita bw'inkende, zirimo no kugenzura abinjira mu gihugu harebwa ko ntayo bafite ndetse no kuvura abo yagaragaraho. Minisitiri w'Ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yizeza ko nta muntu n'umwe irahitana mu Rwanda. Ubugishya nuko yavuzwe nk'icyorezo gihangayikishije isi kandi kikaba cyarahereye mu gace duherereyemo, cyane cyane muri Congo DRC, aho usanga 90% ya mpox iri kuvugwa ubu muri iyi minsi ariho ibarizwa. Byagiye rero bigira ingaruka ku bihugu bituranye na Congo hamwe n'u Rwanda turimo, aho byagaragaye ko hari abavuye bakoze ingendo muri ibyo bihugu bagera hano tugasanga bafite ubwo burwayi, icyo cyorezo, ndetse bakavurwa. Ubu rero duhanganye nacyo twirinda ko hagira abakomeza kukigaragaraho, cyane cyane ku mipaka aho ngaho abantu binjirira. Ariko niyo haba hari uwinjiye adafite n'ibyo bimenyetso akaba yarageze mu Rwanda akagaragaraho mpox, tukaba twamuvura ndetse n'abo bahuye nawe bose bagakurikirana. Nk'abo twabonye kugeza ubu hafi ya bose nta n'uwigeze agira ikibazo cyo kuba yaguma kwa muganga cyangwa se yahitanwa n'iyo ndwara. Kuri iyi yo biragaragara ko hejuru ya 80% imibonano mpuzabitsina, igiciro byibasiwe cyane ni abakora iyo mibonano mpuzabitsina kenshi, indaya cyangwa se abakiriya bazo bahura nazo, ariko urubyiruko n'abandi imibare iragaragaza ko bari muri iyo myaka 30, 40, 25 hagati aho nibo bari kugaragaraho uburwayi cyane, bashobora ndetse no kwiza no mu miryango yabo no kubakuze cyangwa se bafite izindi ndwara ugasanga hazamo no kuremba. Niyo mpamvu dutanga aya makuru kugira ngo kuyirinda byorohe, haba kwirinda iyo mibonano mpuzabitsina kabone niba bikingiye. Abantu bamenya ayo makuru nayo birafasha kuyirinda, bikagera noneho no kuri ya suku y'ibikoresho, isuku yacu ubwacu, ndetse no gukaraba intoki dukoresheje isabune nziza, isabune n'umuti kimwe gishobora gukoreshwa twita sanitizer, nabyo byafasha. Ariko ikibanze no kumenya iyo nzira iyo virusi iri gukwirakwiramo cyane, akaba ari naho dushyira imbaraga muri ibyo byiciro, haba kubafasha kumenya ufite ubwo burwayi. Ibiri gukorwa rero ni byinshi mu Rwanda, haba gukorana n'inzego zose, abajyanama b'ubuzima, kumenya kugenda urugo ku rundi tureba ngo se nta muntu waba ufite ibyo bimenyetso bya mpox ngo tumufashe kugera kwa muganga. Ashobora no kuba afite ibyo bimenyetso ariko atari bya mpox, ko bijya gusa kugira ibihere ku mubiri, kugira umuriro, ushobora kuvuga indwara nyinshi zitandukanye. Ikivuga ko ari mpox rero ni cya gipimo uhabwa n'abaganga, ndetse ukaba wanavurwa kugira ngo utaba icyambu cy'iki cyorezo. Ari nacyo dusaba abantu bose kudufasha. Waba wabwiwe yuko ufite ubwo burwayi, ntabwo ari ngombwa kugumana kwa muganga, ushobora no gufatira imiti wahawe mu rugo, ariko abo muri kumwe mu rugo nabo hari amabwiriza bahabwa kugira ngo bategereze barebe ko nabo ibyo bimenyetso bitaza, bityo kwirinda ko bayijyana aho bari, aho bajya, haba ku isoko, mu kazi, aho bajya gusenga, aho bajya mu yindi mirimo ya buri munsi, kwirinda ko bayikwiza cyane cyane hari abantu benshi.
urubyiruko rugera kuri 494 nirwo rusoje itorero indangamirwa icyiciro cya 14 ryaberaga mu kigo cy'ubutore cya Nkumba mu gihe cy'iminsi 47. Bahawe ubumenyi bw'ibanze bwa gisirikare, inyigisho mboneragihugu n'umuco na kirazira by'Abanyarwanda n'ibindi batanyemo impamba. Twiga amayeri ya gisirikare uko dutegura urugamba, twiga n'ibindi bitandukanye byo ku makuru ya gisirikare. Twakuyemo ubumenyi bwo kuba aho turi, aho tugenda, twamenya kurinda igihugu. Nizi Kinyarwanda, none nshobora kuvugisha mu Kinyarwanda. Iracyari nabi ndagerageza kukivuga, naraje nabishobora kubikora, and bizamfasha kuba umunyarwanda exemplary. Urubyiruko rwitabiriye iri torero harimo abarangije mu mashuri yisumbuye mpuzamahanga akorera mu Rwanda, indashyikirwa zivuye ku rugerero rw'inkomezabigwi zavuye mu turere twose, abayobozi b'urubyiruko n'abarenga 30 biga cyangwa batuye mu mahanga. Ababyeyi bavuze ko iri torero ari amahirwe akomeye ku bana. Twe ntitwavukiye hano, twavukiye hanze, atari ikintu twahisemo. So kubona ko abana bafite amahirwe tutashoboye kubona ni ikintu kidasanzwe kuri twebwe nk'ababyeyi. Ikindi nuko bacha bamenya kweri amahirwe uko batashobora kuyitesha, kubwe bakabigisha values z'Abanyarwanda, aho igihugu kihagarara, ukishaka kugenda. Uretse gushimira ababyeyi bohereza abana babo muri iri torero, Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yanavuze ko abarenga 200 barirangije bahawe amahirwe na leta yo gukomeza kwiga, hakaba n'abagiye kwinjira mu ngabo z'u Rwanda. Hari intore ziyumvisemo umuhamagaro wo kwinjira mu ngabo z'u Rwanda, zikora ibizamini, 8 muri bo baratsinda, bajya gukomereza amasomo mu kigo cya gisirikare cya Gako. Kwinjira mu ngabo z'u Rwanda bikaba ari umwe mu musaruro mwiza itorero indangamirwa rigeraho buri mwaka. 213 bahawe buruse na leta, bakazakomereza amasomo mu mashuri makuru na kaminuza. Kwiyandikisha babikoreye ahangaha babifashijwemo na Minisiteri y'Uburezi. Asoza iki cyiciro cya 14 cy'itorero indangamirwa, Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yibukije urubyiruko ko rufite inshingano ku gihugu zitabangikanwa n'ibiyobyabwenge cyangwa ubusinzi. Wowe ukorera iki igihugu cyawe cyakubyaye kikakurera kikaguha ubwo burenganzira? Izo nshingano zirimo iya mbere y'ingenzi itanagoye, kwitwara neza. Kwitwara neza turi igihugu gishaka urubyiruko rwacu rutajya mu biyobyabwenge. Mwabivuze neza mu kanya, ibiyobyabwenge byica ubwonko bigatuma iki gihugu kigutegerejeho kitakibona, ariko nawe icyo witegereje umuryango wari ugutegerejeho nawe ubwawe ntuzakibone n'umuryango ntuzakibone. Turashaka rero urubyiruko muri rusange, ntabwo ndi bakubwira abitabira itorero gusa, urubyiruko Rwanda muri rusange mureke twirinde ibiyobyabwenge. Icya kabiri mu nshingano, urubyiruko ntirukwiye kuba rusinda. Muzi porogaramu twita tunyweresi, nidushaka tureke no kunywa tunywe ibinyobwa bidasindisha cyangwa bidatera izindi ngaruka mbi ku buzima. Turi urubyiruko twifuza ko dukura neza, abana bakure neza, mwige amashuri muyarangize, mukorera igihugu mutamugaye. Itorero indangamirwa ryatangiye mu mwaka wa 2008. Urubyiruko ruryitabira ruba rufite imyaka iri hagati ya 18 na 25. Kugeza ubu rikaba rimaze kwitabirwa n'abagera ku 5118. Patience Ishimwe, Inkumba mu karere ka Burera.